Ntabwo aza gufata telefone. Ariko yari yambaye neza. Oya, yambaye neza. Yambaye neza, atamaga Ako parufe. Yiteze igitambaro se? Kariya ni agasouvenir k'abasani, wambe k'abasani. Abasazi. Ni agasouvenir. K'abasani. Abasazi. Nako ni design yako, ariko Yewe, ni uku, ego. Sinjya kumenyera. Ego ko Bikira Mariya, aya manite ndacayagira. Keza, umeze neza? Ngize amahirwe hano turi twenyine. Hari ijambo maranye iminsi ku mutima nagiraga ngo ndikubwire. Wanyemerera nkarikubwira? Ryan. Ndakumva. Ibyo ushaka kumbwira byose ndabizi. None se kubera ko unyirinda? Kumva utamvugisha. Ryan, kuko ntazongera kongera gukunda undi muntu, niyo mpamvu nkwirinda. Keza, ariko ngenda gukunda, ndagukunda, ushaka wanyumva. Ntabwo bishoboka, Ryan. Ntabwo nshaka urukundo. Genda unyure mu buzima bwawe. Bari gushaka uragenda papa yishimisha umutima wawe. Gusa nyine wumva ko mukunda, uzabitekereza. Ryan, Ryan, wigenda. Keza, umutima wanjye uraruhutse. Ryan. Ndakumva. Sinakwihanganira kukubura. Ngwino urebe, ngwino, ngwino. Ninde, ninde, ninde? Reba urukundo rwa nyarwo. Ewe Mana we! Mana we, Mana we, wimpamera reba ukuntu yamufashe, Mana we! Umva, umva, reba. Ryan, bisobanuye ko ngukunda. Ibi byose? Yego, natinyaga kongera gukomereka. Keza, sinzagutenguha. Dore ibirori tuzabanywera, Mana we! Uri gusakuza, habaye iki? Wamaki. Kiriya gikecuru. Muri gusakuza. Akira wumve inkuru. Ngwino urebe. Mana we, sore, sore. Wabonye bara. Reba mwe, reba urubyiruko wabyaye, reba reba babari, reba umusore. Reba ukuntu yamushikira. Reba uyu mukecuru ntaducishiramo ijisho. Umukecuru ninde? Simwumvise inama nabagiriye? Kaka rero ubwo nta kundi. Turi kuzongera kwikora biriya ku muntu. Ariko Ako nabo baba bakwiye kwibaza. None se buriya tudatanga? Urubyiruko nkatwe, nje n'uyu mwana. Uyu musaza nabo kutwereka biriya. Ari byo kubabereka. Ubu reka turisanze. Kugira mwigire gutyo muri n'abahungu, mwashaka inshuti mukazajya. Ni inshuti nande? Nta kibazo ngo. Inshuti nande? Urakoze. Ubu natwe ni uburetse ni wicecekeye, wicecekeye. Nshobora nyine bakumvisha. Urubyiruko ntabwo ari uku mukwiye kwifata mu muhanda. Urukumva? Igaze iyo bahagarara mu muhanda. Ntabwo mukwiye kwifata gutya mu muhanda. Muzajye mugenda muganirire.